Ikaze kuri Risa TV. Ikaze kuri Risa TV, turabakunda, turabishimiye. Uyu munsi turi mu kiganiro cy'umuryango. Tugiye gukora ku kiganiro cy'umuryango. Kuri Risa TV murabizi ko twiga, dukunda kwiga, twemera ko umuntu ashobora kwiga akiga ibintu bibi, akaba mubi, akiga n'ibintu byiza, akaba mwiza. Kandi ko ibyo wumva bikugize. Ushobora kumva amakuru y'incamugongo y'ibibi, yabyacitse, yabyasenyutse, bikarangira nawe usenyutse, ariko ushobora kwiga ukuntu bahitamo neza, ukuntu bubaka neza, ukuntu biyubaka, personal development, ukabyiga ukabigeraho. Yes, turabahamya, babihamya, hari n'abantu benshi bagiye babivuga, umbwira uwo mugendana, umbwira ibyo wumva, nzakubwira ibyo uri byo uriwe. So ibyo rero tubigendeyeho, tubishingiyeho yuko umuntu ashobora kumva ibintu bikamusuraja, bikamwongera umunezero, ushobora no kumva ibintu bikakwigisha, ushobora no kumva ibintu bikakugeza ahantu hakomeye. So turabashuje, turabakunda. Risa TV, abantu bakomeje kudukunda, baduhaye like, baduhaye comment, baduhaye ibyo byose mujye mubikora kameme. Kwicara ukavuga utari kureba abantu uri kuvugana nabo, niba mubyanze, niba mubishimye, I don't know. Ariko biba byiza muduhaye iyo comment, biba byiza mutubwiye icyo turi gukora mu buzima bwanyu, niba turi kubihindura. Biba byiza munatubwiye n'ibitagenda, ibitari kugenda neza n'ahantu twakosora, nabyo turabikeneye. Kandi byose abari kubikora turabashimiye, tubasaba no gukomeza kubikora. Murakoze cyane. Umunsi turi mu kiganiro cy'umuryango, tuje kuvuga ku kintu kirebana na famille. Kandi ndagukangurira buri wese kubyumva, kuko umuryango ni wowe, ni jyewe. Uri umuhungu, uri umukobwa, uri umuryango. Uri umupapa, uri umumama, uri umuryango. Uri umugabo, uri umugore, uri umuryango. Uyu munsi turavuga kuri sije ikomeye benshi batekereza nka tabu, bayita sije tabu, ibintu bitakunda kuvugwa cyane, ibintu umuntu atajya apfa kuvuga cyane. Umunsi turabivugaho rero ibintu bitavugwa cyane, ariko twasanze biri ngombwa mu muryango, kuko bijya bitwangiza kandi bikatwangiriza abantu, kandi bikatugiraho ingaruka. Rero kuguma kubiceceka no kubirundarunda no kubijyana mu buryo bw'umuco, ntibavuga bavuga, ibyo ntibivugwa, nyamara bidusenye, nyamara bitwishe. Ntabwo nabonye tutaceceka, nabonye sorry kabisa, nabonye ntari bubiceceke. Mwihangane mubyumve, ababyumvise bwa mbere it's okay, abasanzwe babyumva mwihangane, ndaza kubivuga ko biraza kutwubaka. Uyu munsi tugiye kureba ububi cyangwa se ingaruka 15 zo kwikinisha. Ingaruka 15 zo kwikinisha, ingaruka kwikinisha bigira ku buzima bw'umuntu. Harimo abibajije ati se kwikinisha niki? Kwikinisha babyita masturbation mu Cyongereza. Ni igikorwa cyo gukinisha igitsina, sex, kuyikinisha, hanyuma umuntu agamije kugera ku byishimo bye bya nyuma. Ubundi sex ni ikintu Imana yaremye, gifite agaciro, gifite cyaremewe igihe nyacyo umuntu akenera byanze bikunze. Hari abavuga ngo nko umuntu akenera ibiryo, agakenera kunywa, agakenera iki, nayo rero ibikenewe. Hanyuma masturbation cyangwa se kwikinisha ni byo bikorwa ari umuntu uri kubyikorera, kandi ntabwo ari uko byaremwe. Ubundi Imana yaremye umugabo n'umugore bakenerana mu gihe runaka, hanyuma bakagera ku munezero cyangwa se ku byishimo byabo. So igikorwa rero cyo kwikinisha, abahanga benshi bavuze ko gihera ku myaka 14 kugera ku myaka 21, ariho kenshi umuntu atangira icyo gikorwa akiga development z'umubiri biologiquement. Umubiri uri developa guhera 14, ukumva ugize ubushake. Bibaho, nago twareka kubivuga, kandi bibaho, kandi bikorwa. Nibitakubaho biba ku bana bawe, biba ku bashuti bawe, biba ahantu hose. Rero bibaho kandi birangiza. Uyu munsi tugiye kwiga ku ngaruka zabyo, ububi bwabyo,
ingaruka bigira. Abantu benshi babyigiye mu mashuri babyigiye muri za interna, hari umuntu umwe utangiza ikintu akabyanduza undi, akabibwira undi nawe akabyigaho. Ni ikintu kiri biologique, ariko ngewe nk'umukristo sinareka kuvuga ko kiri na demoniaque, kiri satanique, kuko ni umwuka mubi. Ni ikintu kibyara addiction kigatangira wikinira, kigatangira ugira ngo ni ibintu byoroshye, nyamara bikazakugiraho ingaruka zikomeye 15 tugiye kwigiraho. Kandi muhumure, sindi buvuga ingaruka gusa, ndababwira n'umuti, remede 10 twakoresha kugira ngo iki kintu tukivure, tukivaneho cyangwa se tukirinde. Kandi ndabashimira abatabizi ntimukabimenye rwose, birakababa kure, ariko Imana ibirinda abatarabikora n'ababikoze n'ababikora. Ubushakashatsi bwemeje yuko ngo bikorwa ari ababikora 2 ku munsi cyangwa n'izindi nshuro bitewe na addiction yawe urwego igezeho, harabikora 2 mu kwezi. Ibiri scientifique byo nshatse nabivugaho, ariko ndumva atari byo nshaka kuvugaho cyane. Kandi harimo n'abantu babikangurira abandi nk'aho ari byiza, cyane cyane abajene, ngo kwirinda ibibazo n'indwara biterwa mu myororokere, indwara zandurira mu myororokere cyangwa mu buzima, indwara zizanwa no gukora sex. N'abandi bazi ngo ni ibintu byiza kwa. Hari abantu babikangurira abandi, babikangurira urubyiruko, hari ahantu mu bigo, mu nzu z'imbohe batabona sex opposé, mu mashuri y'abantu bari bonyine, abagabo cyangwa abagore. Ikindi ubushakashatsi bwemeje yuko abagabo le sexe masculin aribo babikora 52%, 48% igasigara ari y'abakobwa. So ni ikintu gikorwa n'abagabo, gikorwa n'abagore, gikorwa n'abahungu, gikorwa n'abakobwa. Ni ikintu kibaho gusa, wenda uburemere bwabyo cyangwa se inshuro zabyo na addiction ikagenda yiyongera bitewe n'impamvu runaka. Ingaruka tugiye kuzivugaho rero 15. Ube hafi, nangiye kuvuga ngo ufata agakaye, ariko video n'ubundi bihari, ushatse wasubiza inyuma ukazana imbere, ushatse washiramo pause uko ushaka. Twabikwegeranyirije rero kugira ngo bikwegere kandi ubyumve rwose, ubishyireho umutima wawe. Ibi bintu bigira ingaruka, ababikangurira abandi rwose ntabwo ari byiza, ntabwo ari byiza na gato. Bigira ingaruka nyinshi, ubijyamo wikinira, ubijyamo uzi ngo ni ibintu by'akanya gato, ariko bibyara addiction. Addiction ni ukuvuga ngo ni ikintu usigara ukora, ukagikora utanabizi, ukabikora utanabitekerejeho, ukabikorera igihe icyo ari cyo cyose, kandi bikaza kukugiraho ingaruka, nk'uko itabi cyangwa ubusinzi n'ibindi byose bigenda bigiraho umuntu ingaruka. Ingaruka ya mbere rero ku bahungu, bituma igitsina kigorama bitewe n'ukuboko bakoresha bikinisha. Sex, igikoresho cyawe cyangwa umubiri wawe hariya ahantu hakagorama ku bahungu bitewe n'uko ubikora inshuro nyinshi, cyangwa se niyo nshuro imwe, ni ikintu kitagenewe gukoreshwa hariya ahantu. So ingaruka ya mbere rero bizatera ndugita ukuntu muri kubona ko ndi kuvuga ibintu bitabaho, ariko bibaho, sibyo? Kanyombya yaravuze umunsi umwe baramubwiye ngo ari kuvugira muri toilette, ngo uri kugenda ngurira muri toilette, ngo se kujyana y'umunwa urisha. So no tabu, nta bidasanzwe birimo. Ndagerageza kubivuga mu buryo bwiyubashye, sorry, ntago ndi bivuge nabi. So ingaruka ya mbere bigira malformation ya sexe yawe, ikamera nabi. Uri umuhungu, uri umukobwa, cyangwa se ndavuga iyo ngaruka ya mbere iba ku bahungu, cyangwa n'umwana wawe. Mama, wowe uri kunyumva, ugomba kumenya ingaruka z'ibi bintu kugira ngo uzabirinde umwana wawe ko bimubaho. Iya mbere ni iyo ngiyo. Iya kabiri, kuba bazinukwa abo badahuje igitsina kuko baba bumva bihagije. Iyo ni ingaruka mbi turi kubivuga mu kiganiro cy'umuryango, kuko kibabaje, gisenya ingo nyinshi. Impamvu naje kubabwira bino bintu, ndabizi ko bigira ingaruka mu rugo, biri gutera ama divorce,
nubwo biza bimeze nka cause lointaine. Muribuka twiga histoire, twiga amateka, ari ukuntu batubwiraga ngo intambara y'ahantu runaka, you know, Première Guerre mondiale, intambara y'isi yose ya mbere n'iya kabiri, tukiga cause immédiate, impamvu y'ako kanya, tukiga na cause lointaine ya kera, nyine mu mizi, ukajya mu mizi ukareba abo bantu babanaga gute. So tugiye kuvuga ngo kwikinisha bitera divorce cyangwa biri kwangiza ingo nyinshi bigatera kubana nabi, ni cause ishobora kuba lointaine ikaba iya kera, ariko kandi muraza kubyumva muri izi ngaruka ko bikora. Iya kabiri rero narindi kuvuga, bituma wumva ko sexe opposé, igitsina, donc niba uri umukobwa ukaba wikinisha cyane, cyangwa ukaba uri umugore, cyangwa ukaba uri umugabo, bituma wumva ko uwo muntu wagakeneye atari ngombwa cyane mu buzima bwawe. Urumva icyo kintu kidakomeye? Niba wumva ko nta mpamvu y'umukobwa, nta mpamvu y'umugabo, ntacyo bakumariye kuko ushoboye kubyimarira, ni ikibazo gikomeye kandi cyane. Icyo kintu cy'ingaruka zo kwikinisha, ushobora kumva warazinutswe abagabo, warazinutswe abagore, warazinutswe sexe opposé, umuntu mudahusha igitsina. Please check your file, check yourself, urebe ko atari impamvu z'uko wikinisha cyane cyangwa se gake. Sindi bukubwira umubare na dosage ya addiction yawe ahantu igeze, ariko peu importe, bitangira rimwe bikaza gukura bikagenda bibyibuha. So ako kabazo ka kabiri wakumvise. Aka gatatu, bitera kurangiza vuba mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina. Mfite ntago ndi bukivugeho cyane, ariko kirahari, ababizi barabizi n'ababyumva barabyumva, yuko bituma uri umugabo igihe ugiye mu gikorwa cyo kubaka cyangwa cy'amabanga y'abubatse, bigatera kurangiza vuba bitewe na masturbation n'igikorwa cyo kwikinisha. Akanyamerika bifite imvugo nyinshi bifite imvugo nyinshi mu internet, twagiye tubyumva. Akanyamerika, kwimanukira, n'utuntu twinshi tw'utuzina abantu babyita, ariko bigira ingaruka ku buzima bw'umuntu bwawe ku giti cyawe ndetse no ku bwa kapo. Kurangiza vuba rero biri mu ngaruka ziterwa no kwikinisha. Iyo ni iya gatatu. Iya kane, ku bahungu hari igihe bageraho bakajya gukora petit besoin, bakajya gusoba cyangwa kunyara, tubivuze buhoro, bagahita basohora, bagahita barangiza. Mwumve icyo cyago, wumve ibyo bintu bishobora kuba bitarakubaho, ariko hari abandi biri kubaho kandi ni ibintu bibaho. So turagukangurira kubireka hakiri kare, cyangwa se kutazigera unakinisha kiriya kintu kuko bigira ingaruka. Ku bahungu ushobora kujya gukora petit besoin, short call, ugahita usanga urarangije, urasohoye ako kanya. Ni bibi cyane. Icya gatanu, ku bakobwa cyangwa abagore, byangiza clitoris, rugongo yawe ikangirika, kubera ko guhora uyitrubla cyane, bigatuma udashobora gukora sexe ngo ugere ahantu urangiza cyangwa se uwishime cyane, atari ukwikinisha. Bigasaba ko buri gihe cyose ubanza ukikinisha cyangwa se ukarangiza wikinishije. Rero urumva ni ibintu bibiri bizarre, ni ibintu bitari mu mwanya wabyo rwose. Please, ingaruka zo kwikinisha ni nyinshi, niyo ngiyo irimo. Niba bijya bikubaho, wenda please ugerageze wumve izi remede tugiye kuguha mu kanya. Ariko ako kari aka gatanu. Aka gatandatu, ingaruka zo kwikinisha, ingaruka za masturbation. Icya gatandatu, nuko bizana umunabi no kwiheba. Ofete kwikinisha ni kinyoma, ni kinyoma uha umubiri wawe, kandi igikorwa cya sexe kiragenda kikabwira cerveau, kikabwira ubwonko bwawe. Ni igikorwa kijyana, gikorwa mu mubiri, kikagera mu marangamutima, kigakoresha na spirit, kigakoresha n'umwuka. Rero iyo uri kwikinisha, ni ukuvuga ngo uba uriho urabeshya, ubayeho mu kinyoma. Ingaruka rero bigira ya gatandatu, ni uguhorana umunabi. Ugasanga umuntu hahorana umunabi n'udushiha, hanyuma aganahorana no kwiheba, depression, bitera depression. Ibi mbabwira nabikoreye ubushakashatsi, nabisomye, ntabwo ari ibintu napfuye kwivugira gusa, ni ibintu nateguye kandi ndabikwegereza hafi kugira ngo ubirebe
ubishyire hamwe ntibikugore wowe ujya gusoma cyane, hanyuma ubifatire n'umwanzuro. Umenye ngo ibintu byo kwikinisha waba ubikora rimwe cyangwa inshuro nyinshi bitera umunabi, bigatera n'akantu ko guhora wihebye, kaka depression kari aho gaca mu buzima bwawe utazi impamvu, nyamara bitewe n'ikinyoma wasetinze mu bwonko bwawe no mu mubiri wawe. Karindwi, ndacyafite 15 mubyibuke, tugeze ku cya karindwi. Ku bagabo byangiza intanga zabo zikaba zatuma ziba ibihuhwa niko bajya babyita, ntizikorwe neza, ama sperme cyangwa se ndatekereza ko nta mwana uri kumva ibi, kandi bari umwana arashaka kwiga, hari ibintu abagabo bajya basohora bari muri sex. Rero iyo uguma wikinisha ukora masturbation bituma usohora intanga z'amazi kuko uri kuzipfusha ubusa. Ibyo nabyo singiye kubibigisha by'akamaro kazo cyangwa se icyo byagenewe, gusa ubimenye ko kimwe mu ngaruka za masturbation harimo no gusohora amazi. Turi mu kiganiro cy'umuryango mubyibuke, kandi bisafe partie y'umuryango. Arageze ko buri muntu wese yibera muganga cyangwa akabera mugenzi w'umuganga, ntabwo ari tabu, ni ibintu bibaho, ntimupfuka amaso ngo mwumve biteye isoni, ni ibintu bibaho rwose kandi cyane. Ikindi kintu cya 8 cy'ingaruka za masturbation nuko bishobora kwangiza ubwonko, ugasanga umuntu arasusumira ndetse n'ingingo ntizikomere, ukajya wirirwa usitara ugwa mu ntege hadakora, ugatwara isusumira bitewe nuko wikinisha cyane. Ni ikinyoma kigenda kikagera kuri cerveau, kikagenda kikakwangiza, kikadestabiliza ibintu byinshi wirirwa usohora buri munsi kandi cyangwa buri kanya bitewe n'icyo gikorwa. Ingaruka ya 8 mwayumvise nuko byangiza ubwonko, ugasanga urasusumira n'ingingo zawe ntizikore neza. Icyo gikorwa rwose ingaruka za masturbation ni nyinshi kandi mbi cyane. Icya 9 bishobora gutuma umutima utera nabi. Bigira effect, bigira ingaruka ku mutima, umutima biologiquement, iyi physique, apana bya bindi ngo munagira umutima mubi, oya, umutima wawe ugatera nabi, hakaba battement du cœur ya indi itera cyane bitewe no guhora wikinisha. Cyo ni icya 9. Cya 10 byangiza udutsi two mu bwonko, ukaba waba umuntu uhubuka utazi gufata ibyemezo. Ça c'est trop, mubyumve neza ko ibi bintu bitoroshye. Ngiye kubivuga kubera ko nzi ko maze gusuganya amakuru ndayafite atariho ivumbi, yuko hari ingaruka nyinshi ziri kutubaho ziterwa n'iki kintu. Ikintu cya 10 byangiza udutsi two mu bwonko, ukaba umuntu uhubuka, ukaba umuntu utazi gufata ibyemezo mu buzima bwawe, gufata decision bikakugora, gufata decision yo kuva mu kazi ujya mu kandi, gufata decision yo kuva mu rwego ujya mu rundi. Decision, ubuzima bwacu bukozwe n'amahitamo, ariko de masturbation igenda ikangiza udutsi two mu bwonko, ikagenda ikatuma ubu impubutsi, ugahubagurika, ukajya uvuga ibintu mu mwanya utari wabyo, ugashiduka warabaye impubutsi. Ushobora kwiyumva kera rwose wari umwana mwiza uzi gufata ibyemezo bikomeye mu buzima byiza, ariko kubera kiriya gikorwa cyo kwikinisha masturbation, bikaba muri iyi minsi usigaye wibonaho ko usigaye uhubagurika, usigaye rwose utazi gufata ibyemezo. Menya neza ko kwikinisha bizana izo ngaruka. Icya 11 bishobora gutera ubugumba ku bagabo. Kwikinisha ni ingeso mbi, ni indwara mbi, ni addiction mbi ijya itera. Kimwe mu byo itera harimo n'ubugumba. Ni icya 11. 12 bitera gusaza imburagihe, ugasanga umuntu rwose arasa n'agasaza, urasa n'agakecuru washaje mu maso rwose, uragenda nk'umusaza ususumira, ugenda na apparence yawe igahinduka bivuye mu kwikinisha.
rero ibyo bintu tubyirinde, ndaza kubabwira umuti ariko ubyumve ko ari bibi. Harimo abantu benshi babikangurira abandi, ugasanga umuntu ngo uri imfura ntusambana rwose, uriya mwana rwose yaririnze, nyamara ibyo ukora hatari abantu, ibyo ukora handi nabyo uzi ngo nibyo bigukamufura, ngo nibyo byiza, birakwica, birakwangiza. Bituma umuntu agira apparence y'ubusaza, yo gusaza vuba, imburagihe. Tuzasaza kandi hari apparence menshi ahari bitewe n'impamvu nyinshi zitandukanye, ariko turi kuvuga ingaruka za masturbation. 12 nuko bizagutera gusaza vuba no kugaragara nk'umuntu ukecuye uri aho wagasaza. Muranyica none abakunzi ba Irisa TV, mumbabarire mube hafi rwose. Ndiho ndababwira ibintu twaravuze ko kuri Irisa tuzajya twiyubaka, rero tugomba kubivuga. 13 bitera kubabara umugongo. Please wabeshye cerveau yawe, please wasohoye cyane, bifitanye relation n'indwara y'umugongo, bituma umuntu arwara umugongo. Kandi ntabwo bivuzwe ku bana bato gusa, ko twavuze ngo ni hagati ya 14 kugera kuri 21, aho niho umuntu abyiga. Ariko twasanze hari abantu bakuru bigenda biba addicted, nyine biba addiction, bigenda bikokama, waratangiye ari rimwe mu kwezi, rimwe mu mezi abiri, bigahita biba 5 mu munsi. Bitera kubabara umugongo. 14 guhorana umunaniro ukabije, ugahora urushye, umuntu agahora aruha yiruhutsa buri munsi, buri mwanya, nta kintu wakoze, ubyutse unaniwe, ubyutse urushye, ubyutse amavunane ya buri munsi, ya buri kanya, ya mu gitondo nta saa sita, nta nimugoroba bibaho, uhorana amavunane atabaho. So kwikinisha rero ni kimwe mu bintu bitera icyo kintu, ni indwara mbi cyane. Karaka 15 ngiye kuvuga bizana icyo bita mari de nuit, umugabo cyangwa umugore wa nijoro. Umugabo wa nijoro, abarokore cyangwa se abantu bazi iyo mvugo bakoresha isi y'umwuka, yaba ndaza kuba ndi kubabwira ibintu bikomeye, ariko it's okay, reka mbibabwire. Mari de nuit ni ukuvuga ngo umugabo wa nijoro ni iki? Ni ukuba uri umugore cyangwa se uri umugabo cyangwa se uri umukobwa cyangwa uri umuhungu, ukarota nijoro usinziriye uri gusambana, uri gukora sex ukayikora. Hari abantu bageze ku rwego aho rwo kurota akorana sex n'abagabo 5-7. Hari umuntu ugeze ku rwego aho nijoro arota akora sex n'umuntu bahuje igitsina. Ibyo byose ni ibintu bizanwa, ni umuryango ukinguka kenshi uterwa no kwikinisha. Ibyo ni ibintu, ingaruka 15 ndazivuze rwose, zizanwa no kwikinisha na masturbation no kanyamerika, bya bindi byose muzi abajene mu ma internet twagiye tubyita, ariko bibaho, ariko bigira ingaruka mbi. Tugiye rero mu inama tugira abantu babaswe na masturbation, cyangwa se ntabwo twababwira ububi bwabyo gusa, ngo twe kubabwira n'uburyo umuntu yabyikosora, cyangwa inama ku bantu bajya babikora. Kandi please twatangiye tuvuga ko bikorwa rimwe mu cyumweru cyangwa kangahe, ariko hari addiction. Muzi mbabwira inkuru imwe yambayeho, nabyibonesheje n'amaso yanjye ku gisimenti rwose, hariya kwa Randa. Umuntu yarahagaze hejuru w'umutipe, hejuru rwose kuri ya etage hejuru yo kwa Ndori. Hanyuma hacaho umukobwa rwose wambaye b'abanyakigali bacu, bambaye za mini, bambaye neza rwose, abana bafite za po wagira ngo baraziremeye. Umutipe arikinisha kumugaragaro. Mwumva iyo addiction ukuntu igeze ahantu hejuru hakomeye. Arikinisha abonye umuntu atambuka, yibagirwa ko hari abantu bamureba, yibagirwa ko ari mu nzira, yibagirwa ko ari saa 4 z'amanywa, ku manywa y'ihanga. Mwumva ukuntu icyo kintu ari ikintu cy'ikidayimoni se, cyangwa navuga ngo cy'icyorezo kibi tutari dukwiye guceceka. Maze kubibona nibwo navuze nti iki kintu nyamara c'est grand, c'est trop, iki kintu kirakomeye, nta mpamvu yo kubiceceka. Umuti rero
umuti wa mbere ya byose ni ukubanza gusetinga mu mutwe wawe ko ibyo bintu uri gukora ari bibi, ukabimenya ko ari bibi. Hari abantu benshi babizi nkaho ari umuti w'ikibazo, nkaho atari bibi, ngo nta cyaha bakoze, ngo nta muntu bangamira. Ni icyaha kibi kingana no kwiyahura, ni icyaha kibi kingana no kwihotora, ni icyaha kibi kingana no kwikoreraho igikorwa cy'urukozasoni. Nubwo nta muntu uba ukureba kenshi gikorerwa ahantu hiherereye, ariko ni igikorwa rwose kibi. Icyo kintu cya mbere ugomba kugishyira mu mutwe wawe nk'umuti w'iki kintu. Inama twakugira ni ukumenya d'abord mbere y'ibintu byose ko ibyo bintu ari bibi, bizakugiraho ingaruka, ari bibi kandi bikozwe mu gihe kitari cyo. Ntabwo ari ko Imana yaremye ibintu, ni icyaha kibi cyanditswe no muri Bibiliya. Ntabwo ngiye kubibabwiriza ngo mbaye ibyanditswe byinshi, ariko nubikenera uzambwire ngo ushakire ibyanditswe bibivuga, niba ukeneye kumenya yuko ari bibi kubera ko wabisomye muri Bibiliya, ariko ni bibi pe. Umuti wa kabiri, wirinde kuba uri ahantu wenyine. Niba warabaswe cyangwa ukaba ubitangiye gukora masturbation, ujye wirinda ikintu cyo kuba ahantu wenyine, cyane cyane mu cyumba. Wirinde kuba ahantu uri wenyine, ubona uri wenyine, ujye uri kumwe n'abandi bantu. Umuti wa gatatu, nababwiye ko ndababwira imiti 10. Umuti wa gatatu, ureke kureba filme za pornographie ndetse n'amafoto y'abakobwa bambaye ubusa. Ureke muri iki gihe wakwibaza ngo wabihungira he? Kuri za Instagram hari abantu benshi bambaye ubusa, hari abantu benshi bashotorana kabisa. Hari ibikorwa byinshi kuri za social media bishotora abantu. Not only kuri social media, no mu nzira turagenda tukareba abakobwa rwose badukiniye pornographie, abakobwa bambara imyenda ishotora. Sinzi niba n'abahungu bibaho ko bashotora abakobwa, ariko please nagira n'inama abakobwa yo kujya twambara tukikwiza, cyangwa se ukambara ibintu bidashotorana. Ariko gusa nanone iyo umuntu yabaswe na masturbation ashobora kukwambura imyenda kandi wambaye imyenda muremure, kuko ni igikorwa gikorerwa mu mutwe. Muri internet kera abatipe bavugaga bati nubwo rwose unyigiraho gutyo ukandakaza cyangwa se ukaba unsuzugura, ariko nijoro ndakurarana. Ni ibintu biba mu internet biba cyane, ugasanga umuntu aravuga ati ngiye umunsi ndararana umunyamerika, ngiye umunsi ndararana umu Ethiopienne, akajya kumushaka umukobwa ari burarane nawe. Birakavuna umuheto, nanjye kubituka. Ni icyaha kibi, ni kinyoma. Ureke kureba filme pornographique cyane. Ibyo filme zo nzazivugaho ubutaha, ariko ubireke. N'ibintu byo kubona abakobwa bambaye ubusa muri Kigali ni benshi, ariko abakobwa twisubireho. Ikindi cya kabiri, abahungu ureba ijisho rya mbere. Hari umugabo wigeze kuvuga ngo ijisho rya mbere ni ibisanzwe ko biba bitambuka, ariko ijisho rya kabiri niryo ribi. Uramurebye rimwe, tambuka wigendere. Ariko iyo ugarutse ku ijisho rya kabiri, uba utangiye noneho kubishyira mu mutwe wawe. Si wowe urota ugeze aho uri wenyine, wa mukobwa ukamugarura. Ni bibi cyane. Umuti wa kane, gerageza gushaka ikintu ugiraho, ukore sport. Ujye ukora siporo, uhimba indirimbo, ushushanye, usome ibitabo, cyane cyane Bibiliya, ibitabo bitandukanye. Ube busy man, uhuge, ube niba ari ukuba ikisinzi, ube busy mu tundi tuntu. Ibitekerezo byawe ntibigahore bitekereza abantu bambaye ubusa, ntibigahore bitekereza abantu bari gukora ibintu, ntibigahore bitekereza ibintu bimeze gutyo. Hindura ibitekerezo byawe, usome Bibiliya, usome ibintu by'ubwenge, wige kuvumbura. Umwanya umara wikinisha cyangwa uzana amafoto y'abantu bambaye ubusa mu bitekerezo byawe, ibitekerezo byawe wabigaburira ibindi. Niyo mpamvu kuri Irisa TV twiyemeje kwiga no kugaburira ibitekerezo byacu ibintu bifite umumaro. Ibintu bifite umumaro. Kwirirwa ureba ibiganiro turabifite kuri za YouTube, bifite za views utabara. Akira gushyiraho mu isaha imwe biba bibonwe n'abantu 400, ibihumbi 400. Ntabwo rero ari ukubera ko ababireba se bose n'abagabo n'abagore, oya n'abajene n'abandi. Ni gute wajya kureba ibintu? Kandeke kubivugaho byinshi, ariko please gaburira ibitekerezo byawe ibindi bintu kugira ngo utajya gukora masturbation. Twabonye usibye n'abajene, abantu amakouple abaho bitandukanye, bamwe baba mu mahanga, abandi baba ahantu hategeranye.
abantu bakunda online, gukora amasex ari online, ibyo byose byitwa kwikinisha. Ibyo byose ntabwo bigira ingaruka mbi kuri cerveau no ku buzima busanzwe, bya bindi twavugaga by'indwara n'uduhinda dukabije n'ama depression, bya bindi byose tuzi bitwangije bitugose muri iyi minsi, kenshi biri guterwa na sex ikorwa mu mwanya utari wo. Yarindakaye. Wirinde ikindi cya gatanu, wirinde kurara wenyine, kuko uko ubitekerejeho wenda uri kumwe n'umuntu runaka wamutinya kameme kujya kwikinisha uri kumwe n'umuntu. Aho ndavuga ku bantu bishoboka ko wabona umuntu murarana, ko hari igihe bitashoboka ko umubona, sorry, ariko nanone umubonye byaba umuti wo kugira umuntu wundi murarana kugira ngo ahari umutinye, bitume ufata iyo exercice. Ni ibintu utangira ukabyirinda umunsi umwe, ukagenda ugabanya, kwezi kugashira, hanyuma ukabona ko byagera. Umuti wa gatandatu, mbere yo kuryama urebe neza ibintu ukora ku buryo unanirwa, uryame unaniwe, kandi wirinde amafoto y'abantu bambaye ubusa. Ushaka ikintu ukora, ukora ikintu runaka. Ushobora gusoma igitabo ukananirwa, ushobora gukoropa, ushobora gukora amandazi ushobora gukora raporo y'akazi yindi wari umaze iminsi udafitiye n'umwanya. Ushobora gukora ibintu bitandukanye ku buryo mbere yo kuryama unanirwa, ukagera ku buriri ugahita usinzira. Icya karindwi, gerageza gushaka inshuti zabo mudahuje igitsina. Aho ngaho bivuze iki? Shaka, iyo urushaho kwikinisha bituma wumva udashaka kugira inshuti za sex opposé. Ni ukuvuga ngo iki, ntabwo iteka umukobwa uri kumwe n'abahungu bisobanura gusambana, ntabwo umuhungu uri kumwe n'abakobwa bisobanura gusambana, ntabwo umugabo uri kumwe n'umugore iteka bisobanura gusambana. So tugerageze kugira inshuti za sex opposé, muganira ibintu byose. Dushobora kuba turi kuganira kuri Bibiliya, dushobora kuba turi kuganira kuri topic runaka, uganire uganire n'abantu mufite sex opposé. Ibyo bizakumarira iki? Bizakumarira ko kakantu k'ingaruka ya depression, ya masturbation twavuze ruguru, yuko ugeraho ukumva sex opposé urayiciye amazi. Umugabo ntacyo amaze mu buzima. Nawe mwimagine aho bitagira ingaruka mu rugo ni hehe? Niba uri umugabo ukabuzi yuko wowe wihagije kugira ngo ugere kuri rejuissance, urangize wihagije, uzumva akamaro. Ni gute uzaha agaciro umugore wawe? Wamuha agaciro uhereye kukiza? Niba ibyo yagukorera nawe wabyikorera. Ko kantu karabishye kandi bifite ingaruka yo kutubahana. Uri umugore ukabuzi yuko ntacyo umugabo yakumarira, ari wowe wabyikorera ukabirangiza, uzamwubaha ryari? Uzamwubaha ryari? Tuvugishanyije ukuri. So rero icyo gihe kimwe mu miti, nubwo mbivanze nkagaruka kubabwira ka kantu k'ingaruka, ugira inshuti z'abagabo. Niba uri umugore cyangwa uri umukobwa, le men, uganire n'abagabo, uganire n'abahungu. Hari umupapa w'umugabo ne w'inshuti yacu, agira abana b'abahungu, ntabwo ahora basohora mu cyumba. Agahita avuga ati ibi bihungu biba bikora iki hano? Mwagiye mugashaka inshuti z'abakobwa, mushake les amis, mugende mushake abakobwa z'abanyarwandakazi, ntabwo mwavugana. So nza kuganira nawe mubaze se kuki ushora abana bawe mu busambanyi, kucyumva ko abana bawe. Arabisobanura, arambwira ati ntabwo mbashaka ngo bajye gusambana. Oya, iyo bari mu cyumba peut-être bari gukora masturbation, kandi nabyo bigabanya confidence ya kigabo. Ako ntabwo twigeze tukavuga mu ngaruka, ariko birimo. You are not a man. Umva utari umugabo. Umugabo yagiye kuvuga ngo Imana yamuremeye umugore, mu kumwemeza ubugabo bwe haba harimo na kariya kantu. So niba rero ubyikorera ukabyikoresha, je m'excuse, irinde cyangwa se ugira inshuti zimwe na zimwe gerageza gushaka inshuti za sex opposé. Shake niba uri umukobwa ukaba wumva ko rwose uri umukobwa mwiza, utajya uvugana n'abahungu, kandi wenda ufite ikibazo cyo kwikinisha, ushake les amis, ushaka abashuti b'abahungu, mujye muganira.
muganirire ahantu hari open, muganire mwumve ibitekerezo byiza. Abakobwa, umuhungu wikifata wenyine, abakobwa b'abana beza, abakobwa bafite ibitekerezo byiza, uganire wongere kumva ko sex opposé ari y'agaciro mu buzima bwawe. Cya munane, ugerageze kurya imbuto, urye imboga nyinshi kugira ngo umubiri wawe wongere ugire imbaraga. Twababwiye yuko bigira ingaruka yo guhorana amavunane cyangwa se rimwe na rimwe ingingo zawe ntizikore neza, so kimwe mu miti rero twaguha, murye legume nyinshi, imboga nyinshi, murye le fruit kugira ngo murekipere. Ikindi no seulement kurekipera, ubutakaza energie nyinshi, utakaza imbaraga nyinshi, kandi rwose ugomba kubireka. Warangiza ukarya imboga nyinshi, ukanywa amazi menshi, ugakora na sport kugira ngo umubiri wawe usubirane. Icya 9 ni ukwihana, gusenga no kwitandukanya. Iki gikorwa niko natangiye mbibabwira nyine scientifiquement, mbibabwira nabyoroheje cyane, ariko iki kintu kirimo umudayimoni, kirimo satani, kirimo spirit. Hari abantu benshi bafashe umwanzuro, ibi narindi kubabwira, babikoze bagakora izi remede nyinshi, ako iyo ugihagurukiye mon cher, nibwo ubona ko ari esprit, ari imbaraga zo mu mwuka zikomeye, ari ikidayimoni cya kindi kiba gisaba deliverance yo ku rundi rwego, ikintu cya mbere rero uzakora, nubwo nakigize icya 9 kigana ku cyanyuma, ariko uzihane, ufata umwanya ujye mu cyumba ubwira Imana ngo Mana mbabarira kwikinisha, ubyihane kuko ni icyaha. Icya 2 usenge, ufata umwanya usenga, ufata umwanya ujya imbere y'Imana, uvuga ubwiza bw'Imana, uvuge gukomera. Then definition yo gusenga abantu benshi bazi ngo ni ugusaba. Nta kibazo, ni ukuganira n'Imana. Uganire n'Imana, uyibwire ibikuruhije, uyibwire ko ukeneye kureka masturbation, ubisengere, uvuge ngo iki kintu ndakiretse. Ikindi witandukanye nacyo, uhagarara uvuge ngo nitandukanije n'umwuka wo kwikinisha, nitandukanije n'igikorwa cyo kwikinisha mu izina rya Yesu Kristo. Abadasenga mu izina rya Yesu sinzi icyo nabagiramo inama, ariko namwe musenge. Ndi gukora recherche, nasanze n'abayoga n'abandi bantu bakoresha le monde spirituel, nabo nago bamera masturbation, nabo bafite iki gikorwa bakora cyo gukora za yoga nyine, cyangwa se gutekereza cyane, bagafata umwanya bagatumbira ikintu runaka. Byo sindi bibabwire cyane, ni isi y'umwuka yindi iri très vaste, ariko ndahamya ko wenda hashobora kuba hari abajya babikora mu bantu bari kunyumva. Kimwe rero mu miti ya masturbation twavuga, nuko ugomba kubisengera, ukitandukanya nabyo, ukabireka, ukandika urupapuro, ukavuga ngo ngewe kanaka uhereye uyu munsi nitandukanije na masturbation no kwikinisha, nitandukanije n'uyu mudayimoni mu izina rya Yesu. Ibi bintu birakora kandi nonaha mu mbaraga mpabwa n'amaraso ya Yesu Kristo, mu mbaraga mfite zanjye ku giti cyanjye nsengerwa mpabwa n'Imana, ndahangara uwo mwuka wa masturbation mu izina rya Yesu, ndawusenye ku buzima bwawe, shingiye kuko icyo gikorwa ari kibi, kikaba kiri demoniaque. Ufatanye nanjye gusenga, kangagufashe, subiramo aya magambo, uvuge ngo Mwami Yesu, nitandukanije n'umwuka wa masturbation mu izina rya Yesu Kristo, kandi ndasenze mu mbaraga z'amaraso ya Yesu Kristo, daimoni wo kwikinisha, ubasa abana b'Imana, ubasa abagabo bari mu ngo, ubasa abagore bari mu ngo, ndagutwika mu mbaraga z'amaraso ya Yesu Kristo, ndagusenya ku buzima bw'abana b'Imana, ndakwirukana, ndagutwitse, ndakwirukanye. Rekura uwo muntu mu izina rya Yesu, biganza bye ndabyezesha amaraso ya Yesu Kristo. Niba ufite amavuta ya elayo mu rugo, uze kusenga, fata ibiganza byawe ubisengere, uhamagara umuriro w'Imana. Hanyuma nanjye ndategetse iyo myuka ikugendaho,
ndayiparalishije, ndayisenye, ndayitwitse mu mbaraga z'amaraso Yesu Kristo. Ndabizi hari umuntu wumvise imbaraga zimwe na zimwe, ntabwo ari cyo gikorwa ndi bukore cyane, ariko karakanyuzemo. Izo ni imbaraga za Satani. Kandi Bibiliya irambwira ngo Imana nyiri amahoro izamenagurira Satani munsi y'ibirenge byacu vuba bidatinze. Ikindi kintu ngiye kukuhereza nka assurance, wibyumva ngo wumve ngo ni ibintu byawe, ngo ntiwabishobora kubireka, ngo no, nubwo ari igikorwa gikorerwa mu mubiri kikafekta amarangamutima, kikaba kimaze kukugiraho ingaruka zo ku rwego rwo hejuru, ndaguhamiriza ko iki kintu warwana nacyo kandi ukakireka. Warwana nacyo kandi kikakuvaho burundu. Wenda wabyigiye muri interna, wenda wabyigishijwe n'umugabo utagufasha kugera kuri justice, wenda wabyigishijwe, hari abagabo bageze ku rwego aho ava ku mugore ahari akavaho akajya kwikinisha. Ça c'est démoniaque. Twareka kubivuga gute? Bidusenyeye benshi, ingo nyinshi ziri gusenyuka. Abagabo bageze ku rwego aho yinjira ari mu gikorwa agahita arangiza, twareka kubivuga gute? So uwo mudayimoni rero turarwana nawe. Yohana 10:10, cyo ni icyanditswe cy'ubuzima bwanjye nkunda cyane. Yohana 10:10 haravuga ngo nta kindi cyazanye umwanzi Satani uretse kwica, kwiba no kurimbura. Arica, arasenya, ariba, ni umujura, atwiba umunezero, atwiba ibyacu, atwiba it's your property. Kuba wagira umugabo ukagira umugore mugakora sex, igikorwa Imana yaremye, mukanezerwa. So iyo yitambitse aho, Bibiliya iratubwiye ngo nta kindi cyazanye Satani. Niyo mpamvu nababwiye ko icyo gikorwa ari cya Satani. Nta kindi cyamuzanye usibye kwica, kwiba no kurimbura. Mu bisome muri Bibiliya Yohana 10:10. Hanyuma kandi kantu nkunda, haravuga iyo verse ikomeza be yaho, haravuga ngo umwana w'umuntu Yesu Kristo yerekaniwe kumaraho imirimo ya Satani. Yerekaniwe kumaraho imirimo ya Satani. Yerekaniwe kumaraho iyo mirimo, izo masturbation, iyo myuka ikubase ugezaho ku rwego aho kwikinisha utabizi. Ari abantu benshi atagifata ukuboko ngo ajye kubikora, ntamenye uko byagenze, ukuboko kukifata nago kwifashe sandemo, ni daimoni iri inyuma yaho, ukifata ikakubwira. Reka ndeke kuvuga ibintu byinshi, ariko Bibiliya yavuze ngo umwana w'umuntu Yesu Kristo yerekaniwe kumaraho imirimo ya Satani. Izo mbaraga twarabibonye zijya zisenywa n'amasengesho. Ujya ufata umwanzuro wo kubivamo ukabivamo mu mbaraga nyinshi bitoroshye bitewe n'imyaka ubimazemo n'igihe ubikora. Kandi niyo waba uri umumama ukuze, niyo waba uri umupapa ukuze, nubwo waba c'est un démon, c'est un esprit, ni ikintu cy'umwuka kiba kiraho. Niyo mpamvu nijoro ubirota, niyo mpamvu wiryamira ukabona haje umugabo uzi cyangwa utazi, mukoranye sex, umuntu akabyuka yarushye, umuntu akabyuka yagize amavunane, umuntu akabyuka mu kazi adashobora gufata ibyemezo bimwe na bimwe. Rero ntabwo tugiye kubiberekera ngo tureke kubibabwira. C'est un démon, n'isi y'umwijima. Niyo mpamvu mubona Satani agerageje kwambika abantu ubusa. Hano hanze harimo abantu biyambarira ubusa bazi ngo ni fashion, ariko hari n'abandi batumwa n'isi y'umwijima, ukamureba ukabibona neza ko atransmisinze umwuka w'usambanye mu muhungu cyangwa mu mukobwa, ku buryo iryo joro uri buze gukora amahano. So to please mwigifata nk'igikorwa gisanzwe, nuko natangiye mbivuga byoroheje, ariko murabona ko byahinduye isura. Nuko nzi ko ari umwuka wa Satani uri kugenda genda. Ibyo bintu mwirwa mufungura ayo social media, izo za Instagram, hari abakobwa basigiwe amavuta na Satani, kwambara ubusa akakwereka ikimero cye gusa, hagahita hakwinjiramo une femme de nuit, umugore wa nijoro, hamwe uryama. Abakobwa benshi baretse kurongorwa kubera iki? Bafite abagabo ba nijoro. Ingo ziri gusenyuka kubera iki? N'abagabo ba nijoro n'abagore ba nijoro. Hari umuntu uryama hagati yanyu, hari umuntu uvuga ngo this is my property mu mwuka, akaruhuka ruko abatandukanije. Mureke tubabwize ukuri, tujye tubivugana ukuri, tubwizanye ukuri. Hari abantu Satani nk'abakobwa batari kurongora cyangwa abagabo batari kurongora, kubera ko mu isi y'umwuka afite umugore, afite umugabo,
afite umuntu bakorana ibintu basezeranye mu isi y'umwuka. Icyo gihe rero nujya no gusenga ujye ukora no ku mpeta yawe uvuge ngo mu izina rya Yesu ntandukanye n'uyu mugore wa nijoro, mu izina rya Yesu nitandukanije n'umugore wa nijoro. Reka mbahe igisubizo cya nyuma cya 10 cy'umuti. Ushaka umukozi w'Imana, ushaka umushumba wawe, ushake umukozi w'Imana usobanukiwe bino bintu ndi kuvuga, uri hafi yawe agufashe mu gikorwa cyo kubreakinga n'iki gikorwa cyo kwikinisha. Don't take it nk'ibintu bisanzwe wigiye muri interna, wibifata nk'ibintu bisanzwe ngo wikorera rimwe na rimwe. No, ni ibintu bikufiteho ingaruka zo kugusenya no kuzagusenyera urugo no gutuma uba mu muryango utishimye no kubaho utanezerewe. Wari umuti wa 10, nababwiraga uwa 9 wo gusenga, nabibabwiye scientifiquement, nabihereye imbere rwose, mutagira ngo ibintu mbigize ikintu cyo mu mwuka cyane nubwo kiri mu mwuka. Shuti yanjye ukaba wumva ubaswe n'iki kintu cyo kwikinisha, ugeze ku rwego aho rwo kwikinishiriza mu nzira. Nabibabwiye umuntu nabonye mu nzira, ugeze ku rwego aho rwo kuva muri office ugahaguruka vuba vuba kubera ubonye umuntu ukajya kwiherera ahantu ukikinisha. No, ubwo n'ububata bwa Satani. Ndakubwiza ukuri ngo shaka umukozi w'Imana, genda kwa pasiteri wawe, shaka umushumba, umukozi w'Imana, umwaturire, umubwire bino bintu, agufashe gusengera ibiganza byawe, agufashe kugutandukanya n'uwo mugabo cyangwa umugore wa nijoro, agufashe. Irisa TV turabakunda. Reka nsoze iki kiganiro, nakagaruka twigaga ibyo. Mukore subscribe, mubwire n'abandi bantu benshi baze twige, dushakashake kumenya ibintu biri gutuma famiye zitsenyuka, imiryango yacu itabaho neza. Nako ngako nababwiraga. Murakoze cyane. Ciao ciao.